sha Mr Ashraf nangari kateye so hari ibintu byaceceje urabona nyine kuna abastari nyine batangiye kugafata nyine to nyine ukabona yatangiye kugafata kuri TikTok afite ibihumbi 10 bro ukabona nyine yabaye ari high uwa utamwandikira ngo gusubize nyine yiriye ngewe nanga ariko nayo to ngewe umuntu wese ibyo ari byo byiza nyine umuntu wese uje ndamwakira kuko iyo service ashaka kumufasha hari n'undi wajya kuyisaba kandi nawe witwa ngo urarenze witwa ngo urarenze ukamukenera iyo service nawe akakwiryo. Yes, ikaze nanone kuri 1% Entertainment. Ikiganiro nk'ibisanzwe ni Loud and Proud. Amazina yanjye nitwa Morrison C Wazabanga. Hanyuma rero ntarakira umujene muri kubona kuri kamera zanyu, uramutse ushaka kwiyakira, gusohokana n'umuryango wawe cyangwa se no gutembera muri rusange, ndakurangira kuza kuri Ana Golden Hotel. Bagira ibintu byose, service za accommodation, service z'imirire, iminywere, ibinyobwa byose, rikeri biri soft n'ibindi byose. Ukeneye kubahamagara wabahamagara kuri 0782 303 4 0782 303 244. Ni hano i Remera kuri BK Arena, ni mu marembo yabo muri opposite ya BK Arena. Hanyuma rero nk'ibisanzwe ikiganiro cyacu Loud and Proud, umujene muri kubona kuri kamera zanyu yitwa Ashraf Dotirwa. Harya ni Ashraf Dotirwa ni Mr Ashraf Rwa. Cyakoze iryo zina ni insazi. Bro. Ariko abantu benshi bakuzi kuri TikTok. Banzi kuri TikTok cyane. Ziriya challenge rero nagiye mbona nagustokinze, ndeba challenge wagiye ukorana n'abajene. Bose mbatamo nge nta muntu natamo. Ashraf, yo imeze bite se umushani? Ni neza kabisa. Urasa neza kabisa. Bro, ntambaye ishati y'akazi. None se ishati y'akazi si kugaburira mwana? Ni nayo ndanga. Wabonye kano gashati ni ikuteri, uwo ni Mr Ashraf. Undi buriya mu myenda yose wakabaye wubaha inahenze. Bro, yingi iyo ngeze mu rugo tangakuramo fresh nka kamesa nkakamanika ahantu. Buriya ndi kukareba, iyo ndi kukareba gutya. Bro, ndavuga ati ishati. So rero turakwakiriye kuri 1% Entertainment. Murakoze cyane. Ikiganiro cyacu cyitwa Loud and Proud. Tuganira n'ubundi ku bintu bisanzwe, ariko nyirizina nyine twakira abantu bafite kariyeri bakora, aba content creators n'abandi bagiye batandukanye, ariko muri uwo mujyo nyine wo kuba byibura mu bintu ukora mu buzima bwawe hari uburyo uri kumva uri proud y'ikintu cyari cyo cyose. Ushobora kuba situation, akazi, ibyo ukora, uri no mu content creator n'ibiki. Narakubonye rero ndavuga ati uyu mujene tugomba gukora cyane rwose, takoresheje umujene nkanjye kweri kiri kuzamuka. Tukiri kuri content yawe rero, hari abajene ngiye kukubazaho nyine tu. Ujye umbwira bari abajene mu mwakubitanye mute, kuko ari nk'igihe uri coding umuntu nkavuga ati se uriya muntu yabivuganyeho na Ashraf. Buriya hari nk'igihe nijoro akenshi nibwo abantu bajya kuri internet. Nanjye nibwo nangira gupostinga. Ari igihe njya kuri platform za ewana nka scrollinga nkaseka, nagero nkavuga ati umuntu uri bwunyumve ntari bavate none uyu nakuvura imbavu mbega. Zazi ndaheruka gukora rege. Usekereza ubuntu mwana. Sha bazabimenye se sha. Nzabimenye n'akanda kanyenyeri. Tsigaye mfite kode. Hariho nk'abajene ngiye kukwereka, ukambwira aba bajene wa mwarakubitanye gute. Reka nze turebe
kameramani azareba ukuntu abashyiramo yeah. nimba nta kintu bitwaye. Nta kintu bitwaye kabisa. Ntago baduha copyright se buriya? Wapi? Nta copyright baduha. Okay. Nta kibazo. Umujene wa mbere ndamukura he? Reka nze mukwereke. Ntavuze ati si uyu mujene noneho Kashirafa azazana ingwe mu mujyi. Reka duhere kuri uyu nguyu. Ndajya mukwereka twumve ngo ni ibiki. Aha, dore uwo nguwo playing. Uyu mujene nyine nari nagiye gushutinga, ari umudada nari nagiye gushutinga nyine twari twavuganye ko turi bushutinge. Nawe nyine yari kugenda mu nzira gutyo tu. Yari kugenda nyine yari asanzwe nzi, ariko nyine niko akundura n'umuntu ukahita mufatirana nyine bita bikomeza. Nyine ndamubwira indirimbo nari ndi kuririmbisha, arayemera tutadukwa nyine tu. Ako umujene yaransekeje nyine kunaba nyine ari ukuntu uririmba ikintu ukiyumvamo nyine tu. Noneho we yageze aho ngaho akajya yibyinira. Akajya yibyinira nyine byamucanze. Uyu mujene naraye mureba ndavuga ati ze mwo kagira ibana mwe. Undi ari nkaho ngeraho nyine yanyihamagara kanga ati ngiye indirimbo ndayizi. Namara kumwambika kutera. Avuga ati indirimbo se wari uyizi? Akaga ati nariyizi. Ngabwo sinzi akantu kabaye ngo kuteri yawe ngo ibirimo ibiki. Ngo atangira kubishinza kutera. Nyine bitwaza kuteri. Niyo mpamvu nshaka kuzahindura kuteri nkagira akandi gakuteri ngira ku ruhande. Nkajya ndeba wenda ikuteri. Ariko ngewe ndi bugere. Ndibo uri bunkoreshe challenge. Hari ntacyo bitwaye ngewe se. Ariko ngewe ku tuntu two kuririmba nitwo tuntu nize za secondaire buriya nubwo ubona niba uri ready kabisa ndagutamo. Ese wowe bajya bagukoresha cyangwa ukijijisha ugakora? Njya nkora rimwe na rimwe, ariko bitewe n'ijwi ryanjye ntago ngenzi kuririmba. Niba ibintu nabigiyemo navuze ati ngo nzi kuririmba. Ese bitangiye utubona? Ahubwo igitekerezo hano cyavuye. Nari ndi kureba umutipe wo muri Uganda. Umutipe nyine niwo watumye nyine mbitangira. Ndamwandikira arambwira ati biboro bikora gutya se bikora gutya. Ndavuga ati okay. None ngewe nkajya nsacinga mu Rwanda. Areba nta muntu nyine uri kubikora. N'uwabikoze nawe ntago yabikoze nyine ngabikomeza yese agarukira yigira mu bindi. Ndavuga ati ni content nyine ngiye gukora. Ndabikora ntekereza nyine ukuntu nagura ishati nyine nkagira umwenda wanjye wihariye. Ndavuga ati si ishati gusa y'umweru dakanceho n'agakaruvati. Kugira icyangwa bari sawa buri. Bita ibyo ngibyo bitabiba. Ndavuga ati ngiye gutangira. Njya gutangira nyine natangira ku musista witwa Krista niba umuzi. Nawe kuri TikTok Asta. Turakorana nawe kare. Nawe nyine niwe natangiriyeho, niwe nabiganirizaga ndambwira ati wowe ngwino dukore turebe. Bro, nayipostinze mu gitondo. Nayipostinze nimugora mu gitondo nsanga yabustinze. Ndavuga ati ndasara. Ndavuga ati niyo content. Buri baze gupostinga ikintu video za zitagendaga ubona zitari ziri hasi nyine. Noneho nyine nayipostinze ninjoro nanjya kubona like ziri kujyaho. Bro, ndavuga ati akakana. None nabyutse mu gitondo ifite 20 views. Narasaze kandi na video nigeze ngira 20 man. Man narasaze ndavuga ati niyo content itanangira gufata abandi. Man nyine barabikunze nyine to. Ese ariko izo headphone nizo ukoresha? Nizo nkoresha to izi ngizi. Na telefone. Na telefone kabisa. Ubwo ufite n'umukameraman. Mafite umuntu unkamera nyine. Ni petit frère to. Ni petit frère ubikurikirana kuri kamera nyine, nyuma ya kamera mujye mumenya ko ari petit frère. Ariko weditingisha iki? Uko mbona ugenda ushyiramo utu effect. So tu effect nyine nge nakiramo. Urabona hari ukuntu nyine CapCut ikora ibintu birenze buriya. CapCut ikora utuntu turenze. Iyo ndi kweditinga nkoresha CapCut. Buriya na CapCut muri machine ikora moto.
muri mashini ikoramo kandi ikora ibintu birenze kabisa. None se ubundi ujya kuri tere gute? Uvugana n'umuntu umuntu cyangwa ujya ku mihanda ubonye mu gakora? So nari narabitangiye nkavuga ati reka njye kuri tere none ngiye mvugane n'umuntu kumva umuntu wa mbere uzamyutinga. Nari narabitangiye nyine ngo njye kuri tere uwo mbonye wese uwo muntu nkajya mbona wapi ntago bivamo. Harabona agiragaho bakaninya nyine bitewe nyine akavuga ati uriya umuntu arakotozanya wapi bakahita yiruka. Ariko bigira aho ngaho nyine nkajya unyandikiye kuri TikTok nyine akaba ariho tuvugana tugahuza nkamukorera gutyo nyine Ayese nta bantu mujya mukorana babikora gute nyine kuko babikora fresh harahari kuko hari abantu dukubita mu kubitana nkabona bakotoye ari ababikora n'umukobwa witwa Ornella nyine niwe muntu nyine TikTok yanjye yayigeze ubundi abagomba kubikora. Ariko man iriya content yawe ni sawa kazi kabisa kubera ko ngise hari undi muntu usubikora intara nakubwiye ati mu Rwanda nasacinze ndamubura ndavuga ati content ngomba kuyikurikirana kubera ko nge akenshi nk'iyo ngiye kukureba cyane cyane nka gutya twari dufitanye gahunda yo gukorana nandika mu bundi kintu cya mbere gita kikumbwira niyo brand yawe y'ukuntu uba wambaye cyane nta n'indi brand umuntu wese ko urumva iyo usacinze uhita ubona ibintu byinshi. Iyo rero mise mbona brand ndavuga ati njye nararebye ndavuga ati abo hanze we yambara imyenda isanzwe nyine ashaka hari n'igihe bagira imyenda y'akazi nyine mbona no muri Kenya no muri Kenya mbona bambara imyenda isanzwe none ndavuga ati kangira umwenda wanjye wihariye ngiye uri hano mu Rwanda avuga ati kangira umwenda wanjye wihariye ku buryo n'umuntu asacinze atanzi akavuga ati nyine waramurangiye cyangwa waragize ute akahita avuga ati umuntu wambara ishati na karuvati ni Mr. Ashraf. Hanyuma rero urabizi abajene ibintu byose bakora urabona nanjye ndi umunyamakuru ariko twese nyine ibintu tuba dukeneye ni iki kinji hanyuma ubyinjirizamo gute nyine ku buryo usa biragaragara nk'umuntu ufite amafaranga ngaragara so rero ukuntu bimeze rero kwinjiza ntago navuga ko natangiye kwinjiza amafaranga menshi hari n'igihe mura n'abantu bakambwira ati se indirimbo yanjye wayiririmbishije ni ibiceri bimeze gute iki nyine ukabona ari kuganiriza kuri ibyo bintu ariko amafaranga ntago ari kuyarekura. Icyo nicyo tugiye kugeraho. Iyo bigeze kuri iyo ngingo rero yo kurekura njye ntago njya naniranwa n'abantu rero impana amafaranga yose waba ufite icyo mbwiye turavugana indirimbo tukavugana indirimbo ndi bukoreshe nzazikoresha kangahe nkajya nkatamo ku muntu wiwe ariko umuntu wiwe uzi iyo song ukumva kugira ngo tunayipromoting iyo itari hejuru kuko biriya bintu nabonye iwana bipromoting indirimbo byadanze urwego ruteye ubwoba ahubwo abahanzi muri he ko mutambwira ngo ntangire ibyo kineke se promoting izo song zikiri hasi tuzizamura kubera ko nk'urugero nagiye mbona ko TikTok buriya hari abantu bazi ko ari urubuga rutoya TikTok irarenze bro kandi buriya TikTok nta n'urubuga rwihuta nka TikTok bro ushaka nyine ko ikintu cyawe kigera kure wakoresha TikTok ariko ari ugukoresha TikTok ukazana content y'umuntu yakoresheje iyo ngiyo ubuhiye ariko iyo uzanye content yawe ukayifonda fresh bro ubundi igera kure ariko iyo umuntu agiye kwigana brand yafatishije bro biragora kugira ngo izafate ntago byakunda kubera ko nagiye mbona nk'abantu dufite brand nyinshi hano mu Rwanda ni nyinshi kabisa yaba abakina filime baririmbye se n'abandi hari brand nyinshi no kuvuga ngo nk'iyo umuntu aje agafatisha muri content runaka hanyuma wowe ugaturuka ku ruhande wabikunze nawe wenda urashaka kuba umu YouTuber umu TikToker cyangwa se urashaka no gukoresha Instagram warangiza
ugahita ugenda ukamukopiya. Kopi ni bisha. Kubera ko nabonye akenshi ibintu abantu navuga wenda ngo bahururira ni ibintu basa nkaho ari bwo bakibona. Basa nkaho bakibona mu maso yabo. None ngiye impamvuka era content yafashe rero. Yafashe mu buryo kuko ninge wayitangiye nyine ndirimbisha noneho n'indirimbo ziri inaha. Inaha iwacu ndavuga ati reka ndirimbishe indirimbo ziri mu Rwanda. Natangire kuri Wait. Wait ndayibuka. Ariko noneho Wait noneho ibintu yadukoreye nakaga. Wait yo rwose abantu benshi barakotoraga ariko tugeze kuri Jugumira bro. N'abakirisizi baransapotingaga bagakora repost kabisa. Nkabona ko nyine urukundo barumaye kabisa. Ariko bari abajene cyane bano ba young generation baraciringa kare. Nari biryaho kabisa nabo barateraga na comment bakavuga ati umuntu se indirimbo yanjye bimeze kabisa. Kirisizi niwe wabimbwiye ndaseka ku Instagram nyine yaranyandikira ngo ati uyu mujene se indirimbo ari kuyikorera copy. Kandi bira bintu akenshi binezeza abahanzi. Cyane. Binezeza abahanzi kuba yumva umufana umuntu atazi niki aririmba igihangano cye adategwa nameze neza. Ameze neza bavuga ati cyakoze uyu muntu. Kandi nubwo yategwa niyo yategwa cyangwa se akanabyica ntago ikiba kigamijwe ari ukurikodinga kuko ntago abantu ukoresha ari abahanzi. Ntago bari abahanzi nyine tu. Buriya ikintu cya mbere nuko byibura nk'umuhanzi abona ko igihangano cye abantu bari kugikoraho umuntu akabyica ariko yabigerageje kiri ku moving ahantu hose kabisa. Ariko ngira ngo abenshi babyica batabizi. So sinzi niba wenda ngiye icyo ntekereza nuko ntago babyica babizi kuko wambara kuteri nanjye iyo ndi mu rugo nyine Petit Frere ari kumbwira ati se nkaho hano haririmbye gute uko mba niyambaraga kuteri nkaririmba so nkaririmba kandi na cyane namwiza umuntu uri muri kuteri abaririmba cyane. Niyo mpamvu nyine kuririmba uri muri kuteri bitandukanye no kuririmba gutya bisanzwe. Ugenda gakeya mu kajwi gatoje ariko iri muri kuteri urimbira hejuru aho wishe ntago ubimenya ngo wishe cyangwa wakoze iki. Aho rero niho ngiye kugufata. Uvuga ngo wari usanzwe ufatirana abandi bantu bamwe bagakotora abandi bakabikora n'iki uyu munsi rero nawe turi bugukoresha turebe tuvuga ati se uyu muntu utwicaza tukiga umugani wa Sikayito w'ubundi wagwana. Abafana bawe ahubwo babe baregeye nyine bihangane n'inkotora bihangane kuko turarega ntago akenshi aba ari byo tuba tugambiriye. Ntago ari byo tuba tugambiriye. Hanyuma rero dusa kuko icya mbere hano twibandaho ni kuri content y'umuntu wese akora iki ni iki kimubeshejeho kubera ko nubwo twaganira ibindi bintu biri ku ruhande nka personality cyangwa se n'utundi tuntu two ku ruhande kuko ntago byabura. Icy'ingenzi nuko tubanza tukaganira ku bintu nyine ukora n'abantu bakabimenya nk'ibintu byanzanye hano kuko nicyo cyatumye umenya. Bundi nicyo kintu nyirizina tuba dukeneye ariko bitavuze yuko tutakinyuza muri show busy ngo twinyuze hirya no hino mu buzima busanzwe ngo turebe ibyari byo. Hanyuma rero mu buryo bw'imibereho niki nyine kikubeshejeho mu byo gusa cyangwa mu buryo bw'imibereho rero ndi umukozi nkora akandi kazi niko kangaburira ko ngako noneho ibingibi nkora igihe runaka bizangaburira ariko ntago bivuze ko nako kazi nzakareka ngo kuko bigiye gutangira kungaburira. Hari umujene bita Ezra uramuzi? Ezra ushaka kuba muzi umujama munini ukora ibintu ubwanwa ndavuga ngo nubwo abashawurini ngo nubwo abashawurini n'abamongo nakuvuga ngo Ezra mu impamvu ubwo nari mukomojeho nuko yara we ngarimo arandika igitabo nimba batadusikaminga ngari kwandika igitabo cyitwa Genda Gake no kuvuga ngo
kuko ibiganiro bye ndabikurikirana, yaravuze ati muri icyo gitabo kizibanda ku mayeri yo kuba muri Kigali. Buriya noneho ngo amayeri yo kuba muri Kigali, iyeri rya mbere rihagarariye ayandi ni ukudakora umurimo umwe muri Kigali cyane. Subizi se so nibwo niyo mpamvu rero ubwo nari nkubaje ndavuga ati se ni kuri TikTok ubucungiye cyangwa se ku zindi mbuga wenda ukoresha? Abantu benshi bazi ngo nyine ngo nkora TikTok nyine ku bantu banzi, ariko nk'abantu batanzi bambona kuri TikTok gusa, bazi ngo niyo nyine yonyine niyo mbamerejeho. Biba bisaba ko ukora utuntu nka desa byibura kugira ngo kwikora hariya. So n'ikintu nkora nge ncuza gaze, ndazibona delivaringa gaze mu rugo, ubishaka nyine kumva nyine arakurabura. bandabura. Ni ahantu ukorera se ngo bavuge nta kintu bitwaye? Harahari tu wahavuga nyine abantu bakamenya, bakavuga ati wa mujene wacu dusapotinga. Ni ukuvuga ngo ngiye nkorera ahantu nkorera ni nyine nanjye ntibyanjye, ariko nyine mfite umuntu nkoresha. Nkorera hano Kicukiro kuri NPD, kampani bayita Gas Corner. Bishaka wandabura nyine. Imbuga zawe zo baraziza, wenda wanazibibutsa kugira ngo TikTok ni Mr. Ashraf, Instagram ni Mr. Ashraf, YouTube ni Mr. Ashraf. Ufite na YouTube? Nagafonze muramenye mukore subscribe bakugereho turebe ngo ni ibiki. Kandi buriya rega abo bantu nibo tuba dukeneye. Abantu ngiye banyereka urukundo kabisa, urukundo bararunyereka. Nimba umuntu agushimisha kuri TikTok, nimba ahantu hose wagiye umubona ukamwishimira, nafungura agaca nogenda subscribe wallahi. Buriya njyewe kubera ko urabona ko natwe ntago turi abantu wenda bari bafatisha, ariko ngiye ari nk'ikintu nibaza. Urabona urabizi photography, kuko ibintu byose babishingiye kuri photography, ukuntu ibihagaze biba ari insazi. Ni ukuvuga ngo rero iyo usabye umuntu ngo mpa subscribe, mashare, like, ni ibintu bidatwara na megabyte 20. Nubwo bitinda no gukora gutya akahita yiruka. Kandi megabyte 220 ni igiceri cy'ijana. Ibaza umuntu kukuremera megabyte 20 bikaba ikibazo. Gukora subscribe agascrollinga bagakomeza. So ubwo rero wenda tudatinze tuganiriye kuri content, turebye ibintu ukora, ukuntu bikora n'ibiki, ngira ngo twanyarukira no mu tundi tuntu tukareba ngo bimeze biti. Yego, Ashraf rero ubusanzwe ni muntu ki nyine tu? Ashraf nyine ni umuntu ukunda gukora, nkunda gukora cyane, ngiye nibyo bintu nibandaho. So nyine arawe nyine hari ukuntu bajya bavuga sorry, nta kibazo. Bari ku ni muntu ki nyine? Nyine Ashraf ni umuntu ukunda gukora mbishyira imbere. Ikindi nyine Ashraf ni umuntu nyine witurije, shasi nzana ibintu byazagara kabisa. Je nuri pose nyine to nyine ibintu byo kuzagara kareka. Ni umuntu uranga wipoweye, ukunda gukora. Ikintu nishimiye nyikora nyine nakishimiye, nikora nyine nirekuye tu. Hanyuma se ni wari wambwiye ngo petit frère wawe niwe ugushotinga, ni ugira gusa cyangwa ufite n'abandi bantu muvukana? Ndi umusore wa kane. Ndi umusore wa kane kwa mama. Urumva nyine kwa papa ni nka 50. Kwa papa ni afite nk'abana nka 18. Dizi ibiti mwana. Bro, Mugandura muzi. Musaza akakorera imbere. Mugande muha respect nyine, ibyo yakoze yarabikoze nk'umusaza. Buriya rega, buriya reka nkwereke papa wawe nukuraga mani kuzavamo umugabo.
buriya papa wa nakuragamo kuzavamo umugabo ukabitangira ukiri umwana biba bishimishije ko nyine ubwo bushobozi yabumbonyemo nyiri umwana cyangwa nanjye nabyibonyemo ndi umwana natangiye gukora nkumva nyine nshaka kuba umugabo nyine bro vuga ati maranire nyine kuzaba umugabo ubundi umugabo n'ufite amafaranga wari ubizi hakondo nayo afite ntago neza aya niyo waba utayafite umuntu ugutunga aza kunyomoza gusa ninde waza kunyomoza n'ubundi babona ndyoshye ariko n'ubundi bakavuga ati aranayafite niyo waba utayafite ufite makeya aguhaza yabibaye kabisa nta bakobwa muvukana se abakobwa barahari barahari niwe mukuru nuko nyine yarashatse ahita yirukanka nyine kwa papa sinanabara ni benshi abakobwa nta kibazo wenda reka tubisimbuke ahubwo ugikomoza kuri icyo kintu cyo kuba umugabo n'iki ni ukuvuga ngo hariho nigeze kumva bya ako ni Kadafi numvisha ariko bivugara I think ikariwe kabisa ni ukuvuga ngo ku bintu byo kuba umuviye cyangwa se umubyeyi wawe yakuraga ibiki kera nibwo twari tumenyereye ngo barabakubita imirima bakubite amazu n'ibiki ntabwo twavuga ngo byarahindutse mucara yakuseca ese hari abantu stili n'ubwo bikiba nyine ati iriya taje turayiguha iriya taje bimenye noneho ngo hariho abantu buriya muri abo bantu ngiye gukubwira nanjye ndimo ngo hariho abantu iwabo baraga kuba abagabo gusa papa wawe cyangwa no mubaho tuzaba umugabo wa cyane ntacyo nakoze ariko uzaba umugabo nta n'inote y'ijana nta n'inote y'ijana guhaye ariko kandi rimwe na rimwe binacamo to bicamo bitewe nyine n'ubushake ufite n'imbaraga uri kubishyiramo wowe buriya ni wowe biba bisabwa nta wundi kubikurikirana bigacamo tu twihuse cyane rero urumva umuntu mwakoranye kuri iriya content yawe cyangwa se umuntu mumaranye igihe gitoya gishoboka tuvuge wenda njyewe tugiye nko gukorana ahantu cyangwa se twariganye umuntu muhuye mu gihe gitoya urugero umunsi umwe ibiri icyumweru igihe gitoya ubwo kitarenze icyumweru nubuhe buryo yagusobanuramo ni iki kintu cya mbere abanza kubona kuri wowe so nyine ngendo nyine ikintu yagusobanura ndi wa muntu usabana ku buryo umuntu mumaranye icyumweru nshobora kuza nkubaza ati Ashraf ni muntu mbega ikintu cya mbere abanza kubona Ashraf nyine ni wa muntu nyine tumaranye nk'icyumweru ndi wa muntu urabona wenda turi inshuti ariko sibyo ko njye nagira inshuti nta nshuti ngira abalaye nazo pe uzimaze se nta nshuti ngira inshuti ngira nzigira bitewe n'ahantu duhurira rero ya nshuti mvuga ni ya indi man imenya buri kimwe cyose magara izo nshuti zibaho zimenya buri kimwe cyose nazo kandi ngo ko nta mfite man nyine ari inshuti uba ufite iyo wabonye agafungo bavuga ati bro wabonye ufungo tugenda udutema byabereye nyine cyangwa akabona waryoshye wagiye ku mazi akabona nyine nawe arabikeneye akavuga ati reka tuzajyeyo naho ngaho nyine nizo nshuti ngira ariko ya nshuti nyine ngo ni inshuti magara nta nshuti magara ngira mwana ase buri wumva kuko zibaho tu inshuti magara zibaho ariko uba wumva bishatse nko kuvuga iki kuba umuntu ari inshuti magara bro njye mba numva ari ya nshuti ya yindi menya buri aho waraye aho uri bimeze bite se wariye iki byagenze gute buri kimwe tu nta nshuti magara ushaka nyine nta muntu utayifuza ahubwo uvuga ngo inshuti z'iki gihe ziza zifite icyo zigukurikiyeho nyine tu ziza zifite icyo zigukurikiyeho simvuze ko nabo turi inshuti ari icyo bankurikiyeho oya bihangane ntago mvuze bo
uri kuza anyigira inshuti cyane ntabwo bivuze ko nyine ari icyo nkurikiyeho tu. ariko buriya rega wenda nibyo byo kuvuga ngo icyo umuntu agukurikiyeho njye sinzi impamvu ntekereza yuko iyi si buriya ni nacyo kintu cya mbere ngenderaho mu bintu nkora. Ntekereza ko ibintu byose ari exchange. Ewana every single piece cyane ni exchange tu kabisa, kugira ngo nyine uzabone umuntu muhuza gutyo nyine byanga byakunda kaba kanyungu gato yari kaba kabonamo. Nubwo wenda abantu rimwe na rimwe batabivuga kubera ko rega niyo ufashije umuntu ukavuga ati wenda unkubise igihumbi cya meranje uba wumva ukoreye umugisha, uba wumva wishimye, iyo nayo ubwayo ni inyungu. Icyambere no kugitanga wishimye kubera ko wowe ubwawe wishimye ataguhatirije nibwo wumva umutima wawe nta kibazo. Ariko iyo ugitanze cyango nari njye keneye ariko ibyo uri kumva ni ibisazi. Buriya rero uzanabicunge neza iyo ukoze serivisi wishyuriwe ukageranya na serivisi yakujemo ukayikora ukavuga ati wenda mfasha umuntu mukoreye iki kintu nta bintu byo kuvuga ngo nakwishyuriye. Hari ukuntu uba wumva ari byo byiza nyine kurusha uko nyine umuntu biceri n'iki ubundi serivisi yawe niyo aba ari nziza mara. So twari turimo turaganira rero ku tuntu nk'utwo tugiye dutandukanye. Rero ku kintu cyo kuba umuntu nyine yampresente iyo ngewe umuntu nyine turi kumwe undi hafi mba nifuza ko atababara nyine ari wa muntu nyine wahora useka atazanye ibintu byo niyo yaba ababaye ariko nyine akaba ku ruhande rwe nyine ariko nyine bya byishimo bikaba bihari tu ari positive ubundi agomba ari positive. Ni njye nicyo kintu nizeho njye ndi wa muntu sinzi niko neye ndi wa muntu ntago njya mbabara nyine ngo mbabare niyo mbabaye urabibona ariko si imigaragaza cyane ngo ngomeze bizamera paka wapi. Ndi wa muntu nyine ugaragaza ibyishimo cyane kuruta nyine akababara. Ugasanga umujene ahora kwishaza tu rero ibyo ngibyo ugasanga benshi ni n'abana bo mu gikoma abana bameze neza nyine bameze nyine nkaho nta kintu babuze nyine tu kavuga ati umujene ni iki kimuhoza kwishaza. Mr. Ashraf ntabwo ariko ateye. So hari ibintu byacekeje urabona nyine kuna abasitari nyine iyo batangiye kugafata nyine tu nyine ukabona yatangiye kugafata kuri TikTok afite 10,000 bro ukabona nyine yabaye ari high uba utamwandikira ngo agusubize nyine yiriye ngewe ntabwo ariko neye tu umuntu wese ibyo ari byo byiza nyine umuntu wese uje ndamwakira kuko iyo serivisi ashaka ko umufasha hari n'undi wajya kuyisaba kandi nawe witwa ngo urarenze witwa ngo urarenze ukamukenera iyo serivisi nawe akakwiryaho. Hanyuma rero Monsieur Ashraf ahangaha tugira ibibazo iyo tugana ku musozo tubaza buri muntu wese. Icyambere mu myaka yose ubaye ku isi sibyo ni uwuhe mwaka wagukomerekeje ni iki cyari cyabaye nimba ntaribe? Uwo mwaka rero ni 2017 ari habaye iki? Icyo gihe Vie nyine yari yagiye Uganda ko ari haba nyine tu Vie yari yagiye Uganda nyine numva kansize numvaga nyine twajyana tu numvaga twajyana yaransize nyine numva nyine birambabaje byadanje. No muntu mwaciringaga twaraciringaga nyine twadutera story nyine yaragiye nyine icyo gihe nta mafaranga nyine nari mfite wenda mvuga ati ngo ngiye kwita nega nyine musange tu cyo kintu cyambabaje. N'ubu ngubu nyine banumva nyine niyo yagiyeyo iyo yaje nakajyayo nta munsi n'umwe turajyana ariko nyine banumva twajyana. Hari ikindi gihugu urakandagiramo? Wapi. Okay, nta kibazo ihangane cyane ni ibintu rimwe na rimwe bibaho. Hanyuma se ukoresheje amagambo n'ayo magambo atatagusobanura ansobanura ijyambere urumva nk'urugero
ushobora kuvuga ngo ibandi, igisambo. nyine nanjye nibyo nagiye kubwira. Atatu nyine. Apana intero, wowe ni amagambo atatu. So amagambo akunda gukoreshwa kuri njye, akumva ijambo rya mbere, uriya mwana azaba umukire. Ntabwo ari gutyo mbishaka. Urabona mu bibi cyangwa mu byiza uri kwivuga. Ndi kwivuga. Aka kanya ukambwira ngo Ashraf ni umukozi, Ashraf ni igisambo, Ashraf ni gutyo, ukoresha amagambo tu. Mbega amagambo atatu agusobanura. Ashraf ni umukozi. Ashraf ni umuntu ucisha make. Chilling kabisa. Ashraf nyine ni umuntu ukunda life yoroshye. Life yoroshye kihenda. Irahenda nyine to ko nta kintu kiri negative usuvuzemo. Oya ariko ni ibyo ngibyo tu, ni ibyo kabisa. Nta kintu kiri negative kikuranga. Reka. Akasha. Hanyuma se kugira ngo tugane no ku musozo, hari challenge tujye dukoresha abantu yo guhumeka. Ndayikwereka urebe nimba wiyaminiya tuyikore. Turahita dusa nk'abagana ku musozo, ni challenge turaba dusigaje zawe then duhite dusoza. Okay, ndaje nyikwereke uyirebe hanyuma ndagukomandinga. Nari kambanze ngabanye ndapawusinze yirebe nyigusobanurire and then dukore. Nari twakora. Umva ukuntu rero gahunda zimeze. Njyewe ndagira gutya, ningira gutya urinjiza umwuka, ningira gutya urabana, nta guhumeka amasegonda 30. Nindekura urasohora umwuka. Nari ready. Fashe wose cyangwa nafashe wowe. Urabona ukuntu umuntu iyo yagiye mu mazi aravinga abana na masegonda 30. Nibikujabuka it's fine, natwe ni challenge, ntago ari ngombwa ngo ubikore. Sawa, twagiye. Urambwira nimba uri ready. Genda tayari tu. Ndagukomandinga, urareba ku kiganza cyane. Mbo meze gutya, ndagira gutya, winjiza umwuka gutya ubane. Ni umumandinga urekure. Ready? Ndi ready. Sorry. Twagiye. Ready? Ndabara 3. 1 2 go. Ubwo nturi kunyibasha. Shakunyica 29. Ahubwo nari nagerageza. So byari ibyo ngibyo Ashraf. So tugiye gukurikizaho challenge yawe and then duhite dusoza. Yego. Challenge yawe rero uyikora gute? Then duhite dusoza. Challenge yanjye rero nyine nkubitaga kuteri harimo indirimbo ubundi ukaririmba. Ariko nawe ndagukoresha. Ushaka turushanwa kuririmba? None urankuresha se nge se. Uretse ko iyi kuteri nge ndi boss wayo. Ahantu nyambika akavuga ati haba harimo ibintu ngo iki, ubwo nyine nawe ugiye kuyambara turebe ibyo umuziki ndi bube nkumva. Uri kumva kabisa. Weba tayari ahubwo ngutemo.
nawe uri ready se? Njye se oya njye navutse ndi ready man. Uvutse uri tayari. Born ready kabisa. Ambara kuteri none wowe. Habuze turakora iyihe ndirimbo? Dukora ko mvuyeho muri no minsi ka Moromita. Moromita? Kenny Solo na Neringabo. Ni Neringabo. Njye urambwiye. Uri tayari? Njye ngabatemo nawe cyangwa shawe urakubiye. Icyo bari mi bemere kino. Don't lose it to nobody baby yo. Nzozi ndota mora nkubona. Umunzu zansanga nzagusamira hejuru como siempre seka seka baby yo atagira ugushuka shuka baby yo ngahoze nyine seka seka atagira ugushuka shuka baby yo njyewe icyamu kabonye ibyo. Don't you feel it? Iyo ubonye ibyo niyumva cyana nawe abonye yakutera ibirimo ibintu koko. Aze iyi ndirimbo ndayizi man. Yakutera ibirimo ibintu bro. None se nukuri indirimbo ndayizi. Cyangwa abandi bakora practice. Sinzi ariko je cameraman ndaririmbye mwana. Wagira ngo narinde guhamiriza. None se wari wayize cyangwa nuko ngutonze? Uyu bundi kuririmba ne nabyo nize muri secondaire ahubwo. Wabyize muri secondaire ko biririmbye gutya? Bro urabona byari kunsaba practice ariko tudatinze. Sawa ubwo niho ugiye gukurikira. Okay. Ko ibyo bintu mudukoresha ubundi twamenya mubikora muti. Ko tubikora se shaka tuba twarabyiteguye. Babona rego ufite n'umuntu uba warakini guys ni inkotora umenye ngo nyine nubundi ni ibisanzwe. Abantu bazimbonyemo. Don't you feel it? Are praying? Are you ready, Ashraf? Kuri kuteranye mona ndi ready. Born ready. Uretse gato banza uhumeke hato. Oya wetamo cyangwa umwereke uburyo nubwo nazi kuririmba fresh nubwo nafite. Aretse tukabara ko nagutsinze saho kugira ngo abanyarwanda iki niki baba. Wapi nabyo kora ko watsinze bro. Uteri yanjye sigiye kunsuzugura. Ready? Njye ndi ready. Twagiye. If you bother for me, call me let you know. Don't wanna lose you to nobody, baby. No munzozi ndota, mora nkubona. Umuntu uzansanga nzagusamira hejuru como siempre seka seka baby yo. Oya hatagira ugushuka shuka baby yo. Ngaho se nyine seka seka baby yo. Oya hatagira ugushuka shuka baby yo. Njyewe icyamu kamenye uko niyumva nareka bose nkajyana nawe. Don't you feel it? Ibonye ibyo nigira rero simusha ndajyana nawe ngaho uko naje Moromita. Sinawe bro baze kumbwira njyewe baze kumbwira ukuntu bimeze. Nubwo bazatubwira watsinze nubwo nta jwi ryiza mfite ariko nyine kumva ko ase ko numvishe we waririmbaga neza mwana. Oya
ku ndirimbo nkoresha zose mfiteho ubumenyi tu ni ukuvuga ngo nyine mba mfite ubumenyi bukeya kugira ngo nyine uba wakoze na practice oya na practice nyine mbanza kuyumva neza kujya n'umuntu ukotora menye ngo yakotoye hehe niyo mpamvu nyine ngomba kubikurikirana fresh. Okay, so rero tugana ku musozo turagushimiye ko waduhaye ikiganiro n'ubutaha uzagaruke. Hanyuma rero usibye kuba wasaba abantu bagakora subscribe kuri iyi channel 1% Entertainment, ubundi subscribe bihagije bagashare bajye bakora subscribe kabisa. Hanyuma rega nawe bakagusura bakareba ye bansure ubwo iki kiganiro nikirangira bahite bajye bansure kweri. Hari ikindi kintu wasaba abantu nyine bisanzwe tu? Aya ngenda nabashimira ku bufatanye banyereka barabunyereka cyane kabisa. Hari n'akagomeje ubundi twasohoye ni cover ya Kosho ariko nyine twe twakoze nyine cover ndazize nta kibazo nka Temo nubwo nakibuka fresh ya wowe tamo niba ukeneye na phone yawe phone ase ndagafite mano da dusoza ariko dusoza turebe byare byo. Yora Suizi Kosho Dramati yanoza ya Dramati Dramati yego kamwamarize nubwo atishyuye nta kibazo twagiye baririmba ngo gusa natoye Kagame nibyanyorohera ninamutora nge nzumva memutse nkubwiye ko nduwi Rwanda natoye Kagame ninamutora nge nzumva memutse nono FPR yatsinze bato uzabyumva hose gusuza byumva ukuri nako tu aho kantu se kari sawa mwara kari kodinze kari hanze wapi nako turayikodinga nyine nuko twafashe nyine bisanzwe nyine tugata kuri TikTok. Okay, so byari ibyo rero hope uko tuzongera tukakwakira nimba nta kibazo. Ntacyo bitwaye kabisa ndahari. Yes, abanyarwanda bakoze kudukurikirana nibakore subscribe ibindi nakagaruka. Ciao ciao.